turagarutse mu gice cy'11 cy'inkuru nziza y'umugore w'ishyamba. Niba uri mushyano wageze mu nkuru z'urukundo mix, ibyiza rero birehano kujyanye n'inkuru z'ubuzima n'iz'urukundo cyane cyane. Uribuka neza ko mu gice cy'10 nari nazamukanye n'abasaza b'umuryango, twatereye imisozi, twagiye gutambika nyine kugira ngo bya bintu bitakomeza kunkurikirana. Ndetse wa muntu ngiye kugeza ubu ngubu nari narabona igisubizo, nari nabonye ko ari umuntu udasanzwe, yarakomeje kunsobanurira ibyanjye byambayeho nk'aho yarahaye neza neza. Mu byo yambwiraga harimo n'ibyo nari ntarabwira ubwo n'umuntu n'umwe. Niba uri mushyano rero byaba byiza uhere ku gice cya mbere, wakanda kuri iyo linki iraho munsi y'ubururu ukagera mu nkuru, ukigenda umanuka nyine ukabona igice cya mbere giherereye. Ndetse hano hariho n'izindi nkuru ziryoshye kandi nziza cyane. Ibyo gukomeza rero wowe twakomezanyije, njye nawe tugiye kubimenya. Cyanyobeye hari ibintu ntigeze mbwira n'umuntu n'umwe mu rugo. None se ubu yabibwiwe n'iki? Yarahari se? Umutwe wa nyamakuru yiganjemo nibwiye ko uyu muntu atari umuntu usanzwe. Ndetse na sogokuru natangiye kumwubaha cyane, nazamuye umutwe nkumanura mubwira ko ibyo bintu koko yarambwiye nahuye nabyo. Yarambwiye ngo yankuba yamushije ngo yimpamya se ngo ubwo ngubwo ntiwari babe bageze ku byo bashakaga. Yaramwenyuye. Iyo baba bafite ubushobozi bwo guhita bakwica, wa munsi wari iherezo ryawe. Ubu hari ko hasigaye amateka gusa, n'ababyeyi bawe ntibari kuzongera guhura nawe kuko bari bafite gahunda rwose yuko hadasigaranye igufwa ryawe, bakaguhindura umuyonga. Nyuma yuko bagusunike muri wa mwobo, ntibabasha kugufatisha neza neza bagahita bakubura. Iriyo rero ni inshuro yabo ya mbere yo kugerageza nyine ubushobozi bwabo nanone kugira ngo bakwice. Iriya nkuba buriya ni wowe yarije ishaka, hahandi bagukoreshaga amasiporo. Narikanze ntangira gutitira, numvishe ngize ubwoba cyane. Nyuma y'uriya mwobo, nyuma y'iriya nkuba, muri ku masi mukagenda mwiruka. Ndetse babonye ko ahubwo barimo kugukangura, icyo bakoze nta kindi bahise bategura umwiherero w'umuryango, ndetse batumira n'ibindi biryango abakomeye baho. Ubu baricaye ibyumweru bibiri nibyo bateguye, bamaze iminsi. Ndetse uriya mugore w'uriya mugabo umushimire wo kohereje hano mu muryango, ubu rwose uri umunyamahirwe kuba waje iwanyu. Nyuma y'uko rero bavuye muri uriya mwiherero, nta kabuza bazakwivugana, nta kintu kizabatangira rwose, nta nkomyi bazakwica. Abakomeye bose bo mu miryango barateranye, ubu bari mu mwiherero w'ibyumweru bibiri. Ibintu wakoze ni ibintu bikomeye cyane mu muco wabo. Mbwira uramutse ukoze ku mubiri w'umuntu washatswe biguturutseho atari impanuka cyangwa se ukareba ubwambure bwe, ha, mu myanya y'imyororokere, kubona imyanya y'ibanga ngo ni amahano akomeye cyane mu muryango wawo. Buriya kuri bo ni ikosa rikomeye ryo gucibwa umutwe. Kuri bo rero byose wabikoreye icyarimwe, waramurebye wanamukozeho, ngo warabasebeje cyane mu mitwe yabo, bafite umujinya mwinshi, bagomba gukora ibishoboka byose rero ngo ntihasigare n'ivu ryawe. Uyu umugabo utameze nk'abantu ngiko nabibonaga, yakomeje gutanga ibisobanuro ndetse atangira no guhishura ibyo nahisha b'umuryango wanjye, mbabwira inkuru yanjye nyine. Oya, sogokuru na papa sinigeze mbahishurira ngo mbabwire ko nari nagerageje kuryamana n'umugore wa nyir'ibyondo nyine, umusaza wari urancumbikiye mu gipangu cye aho nabaga. Ibindi byose nari nabibabwiye. Ibyo by'ubuhehesi byose sinigeze mbibasobanurira. Papa yahise andeba ikijisho, andebye ndunama nubika umutwe ngira isoni. Nakubwo ni ikimwaro nyine. Icyo ugomba gukora nta kindi, uritanguranwa nabo bakiri muri uyu mwiherero. Ugomba kugenda ukagera kuri uwo mupfumukazi. Nimo gutanguranwa nabo batarava mu mwiherero, bitari ibyo nta kabuza ntuzabakira, ntawe uzabahungira. Umutima wanjye rero watangiye gutera, nibaza ko bishoboka ko nakongera nkibeshya amategeko n'amabwiriza nanone kuri iyi nshuro. Si kuri iyi nshuro noneho ndakirara, ubuse singiye gupfa? Nabitekereje mu mutwe wanjye hajemo ibibazo byinshi cyane. Ibyo byumvishe sogokuru, icyo kibazo urakimbajije ariko kimbaza ndi kure, mpita nshibukira hejuru. Naza mu mutwe nkumanura nyine, bisobanuye ko numvishe ibyo bambwiye. Icyo nababwira, mugende mwitegure. Icyo mugomba kumenya, uyu mwana agomba kugira mbere. Ni nko gutanguranwa na biriya birimo. Icyo uri mukecuru azakubwira, ntugomba gukora ikosa na rimwe ryo kwibeshya. Reka mbisubiremo kuri iyi nshuro, niba ubeshya ugakora ikosa ukibagirwa, nta bundi bufasha rwose utegereje. Siwe gusa uzapfa, n'uriya mukecuru nawe uzahita umubura, nawe bizahita bimwivugana. Reka munda numvishe ibintu bitangiye kujorora, numva ndikanze cyane bitewe n'ayo magambo. Nta kindi cyari gukurikiraho, yamaze kuduha ibisobanuro bye birambuye, aratubohora araturekura ngo twigendere. Ariko ujye kuva hano sinari nakwicaje, nkakubwira ngo ugiye mu bihugu by'abandi ngo uzirinde, nkakubwira ngo yamico kuzana abakobwa muri kiriya kibayuma cyawe, ntuzajye gukora amahano mu gihugu cy'abandi.
ariko se ubundi aho kugira ngo ujye gukora ibintu nk'ibi bitwinjiza mu bibazo twese iyo urahisemo gushaka umugore ukamugira umugore niba wumvaga imisemburo yo mu mubiri wawe yatangiye kuzamuka ngaho rero uhisemo gutesha umuryango wese umutwe niba w'abasaza igicucu gusa sinzi niba ibyo muba mwarize ibyo ari byo ku mwarimu umwarimu hehe aho urimo bikigeze musigaye mukora amahano hajemo n'abagira imico mibi se papa yakomeje kukuntongera yantunganyaga nyine ubwo turi mu nzira turimo dutaha n'abo basaza ariko bose bari bamanjariwe babandi bo ntibanakomaga ah papa Yusti sogokuru yahamagaye yumva yirakaje ubwo ni nk'aho yatwirikaga ngo twese duhagarare n'abo basaza abandi twese turahagarara papa Yusti uyu si umwanya wo kugira ngo ubwire umwana nabi iyo bakuvuga nabi no gutontoma bifasha iyi si nta bibazo byakabaye bikiriho ibyo uri gukora ntabwo ari byo bikemura ibibazo nta soni ubungubu turimo turashaka ibisubizo ibyabaye byarabaye rekera gucira umuntu urubanza ubungubu umuhungu wawe niwe ubwe n'umutima we nibo bakwiye kwicira urubanza sogokuru yabivuze atyo ariko yabirakariyemo icyakuriwe n'ikiyeho nta kindi papa yahise arucana urumira yakabukiye papa bituma nanjye amarira atangira kumbuga mu maso bitewe n'uko nabonye ko sogokuru ari nyine arimo kumvugira yego data papa yahise aceceka ibyo nyine ni nkawe nanjye nakambwiye ntiwari igenshi oya buryo umuntu ashobora kuguhabura ariko burya ntawe ubura umuhabura nawe harya ahura n'umuhabura nyine iyo bibaye ngombwa akamubika mu bwoba twakomeje urugendo njye nakomeje kwibaza kuri kira kiremwa twavuyeho ibyo natekereje byose kugeza n'uyu munsi njye nta gisubizo ndabona aho mbajije se ko bambwira ngo ni umuntu ariko njye bitewe n'ibintu byose nagiye mpura nabyo uyuriya ntabwo ari umuntu ntagasanzwe yarambwira ngo urangurira ngo ni gato umukuru w'umuryango ngo niba nabaki ariko ngo n'abana b'abantu nyine ngo ni umukuru w'umuryango w'abakondo nyine bitewe n'ibyo nahuye nabyo nabyemeraga gutyo gusa nkabyihorera oya sindabyemera kugeza uyu munsi sinakubwira niba ari umuntu cyangwa atari umuntu njye maze guhura na byinshi umunsi nyine muri icyo gicuku ubwo byari umunsi ukurikiyeho twageze mu rugo n'ubuzima burakomeza ndetse ababyeyi barimo bahihibikana baniranyiriza amafaranga mu muryango ihita icyo nzakoresha nyine ngo nsubireyo uyu muryango wese agomba kugira icyo akora kugira ngo umunani jade poshe nyine amafaranga yo kugendana mu mufuka kwitimana nyine oya mucyaro rero amakuru nta mabi ntayoberana inkuru y'uko ngo nta muntu nkigira iyo nkuru yarazengurutse cyane niyo nka bose bari babizi ngo umuhungu wa mwarunaka ndetse barabisigirizaga bagashyiramo umunyu n'urusenda n'uturungo bakavuga ngo amabuno yanjye bayaciye bansanganye n'umugore w'umuntu ngo umugore w'umugabo nyine ngo banguye igituma baravuga ngo ni umugabo ngo wari waravumbuye ko nzamara n'umugore we ngo abantu banteraniro bo muri icyo gihugu ngo bahita banca amano ngo mu gihugu nari nagiyemo ngo nta mikino bagira ngo ni babi cyane njyewe ibyo by'amagambo se ibyo byari umaze igihe byari byintwaye iki wahara reka reka ibyo nari ndimo guhangana nabyo nibyo byari bikomeye ayo makuru rero aragiye aragendagenda no ku mukobwa bitaga Chantal nubwo kubera kwiga nyine bamwitaga Cynthia nyine Chantal ngo yigeze kubaho sheri wanjye mu myaka yashize twakunanye tukiri muri primaire nyine ariko imico yanjye niyo disi ntabwo byigeze bihuza ariko twatandukanye twese tugikundana akinkunda ariko icyabiteye we rero yararanze no kunana muhobera cyangwa nkamuha n'agasomyo wenda nkaba namusoma nyine icyabiteraga nyine we yitwazaga ngo ari isugi ngo kandi ngatinya Imana ibyo rero byatumye urukundo rwacu rurangirira aho ngaho njye muri icyo gihe sinari kubasha gukundana n'umukobwa ufite amatwara kirokore reka ntiyemeraga kubona namwigira kubona namukoraho urwacu rero rurangirira aho na Chantal nyine ubu ngubu byaramubabaje twenda dutandukanye rero akinkunda nyine Cynthia rero ubu ngubu kubera umutima w'impuhwe nyine amaze kubona amakuru yanjye yuko ngo nagarutse ariko ngo nkagaruka ngo narabaye inzahare byabaye ngombwa kaza kunsura disi ntirambitse rero mu kibohema cyanjye ntarimo kwitekerezaho cyane nibaza ibyo nahuye nabyo bitewe n'uko nemerewe umubiri wanjye ukinjiza mu bihugu by'ubusambanyi none dore ibyo nahuye nabyo numvishe mama hanze arimo kuvugana n'umuntu nteze amatwi cyane nibwo navumbuye ko arimo kuvugana n'umukobwa nkumva ijwi ni ryiza ariko numva ijwi ndarizi nyuma naje kumenya ko ari Cynthia nyine oya numvishe mama arimo asubiramo izina rye akamuvugisha ari kumva yishimye iyo ari mu nzu aba aryamye reka muhamagare iyo mvuga mama yatumye mpita nikanga nari naryamanye agakabutura konyine mpita mpaguruka nyine ahantu namanikaga imyenda manura imyenda mpita nambara vuba vuba aho rero niho nahise numva mama arimo kumpamagara nyine Yusti karame mama ese waza hanze ari umushyitsi wawe mama ariko ibyo wabivugaga noneho wumva yishimye kurusha indi minsi wumvaga afite akanyamuneza yego ndaje ndabyuka mbyuka ninanura nirambura nyine soka hanze ngeze mu muryango amaso yanjye akubita nyine ya Chantal mpita nibuka bya bihe disi
yambaye ijipo ndende y'umukara irimo utubara dutoya tundi. Ijipo yamugeraga ku maguru rwose hasi. Hejuru yambaye agapira ngo ni varezi k'amaboko maremure. Agasatsi ke nyine ubundi kaba karinganiye. Agasatsi kirabura. Mu ntoki ariko yari afitemo igitabo cy'Imana n'ikindi kimeze nk'ikindirimbo. Hasi nyine yari yambaye twa dukweto bita ngo ni balerine. Ukabona ariko iyo jipo nyine yayigeranije cyane nyine yayibyize. Ariko yanyitegereje arimo kumwenyura. Mbona yambaye n'agasaha. Yonseko yatumye umutima wanjye numva hagarutsemo agahinda. Nibyo yantwaye umwanya munini. Amurenge yahise atangira kumbuga mu maso. Nakuba kumwenyura kwa Shantari kugenda gukendera. Ariko yahindutse mu maso ubona arijimye amaze kwitegereza ku maguru yanjye. Ngira ngo yaje amakuru yazi. Yari amaze kubona nyine amano yanjye ukuntu yabaye ibinimfu. Ubona ukuntu yacimbutse. Karibu Shanta. Mama yari amaze kurambura umusambi hanze munini. Uzana n'ikintu cy'igitambaro nyine cy'igikoyi kugira ngo umukobwa yicare hataza kwandura. Wowe nongeye n'isi nshaka ukuntu ngarura akanyamuneza mu maso ko kufenta kugira ngo nereke mama nyine ko ntarimo kurira. Sinashaka ko mama abona ako gahinda nari ngize. Oya, mama ntajya ashimishwa no kubona ndimo kurira. Iyo byinzi nawe ahita arira nyine. Ubwo rumba nimeze nk'umuntu urimo gukwepana nawe ngatabibona. Ndihanagura vuba vuba kugira ngo nawe ntikanga yarize. Bikaba byaba nk'ibidasanzwe imbere y'uwo mushyitsi nyine. Nuko mama murambura icyo gitambaro kugira ngo iyo jipo itaza kwandura. Chantal aramanuka nuko ashyika hasi. Nuko nanjye nicara mama ahita asubira mu nzu. Ah Justin, amakuru yawe ntaho atageze disi. Nuko urihangane pe. Yavuze mu mvugo y'umuntu utuje cyane. Mwikiriza ariko nanjye numva agahinda kuzuye mu mutima wanjye. Ese ibyo numvishe bavuga nibyo? Chantal yambajije icyo kibazo abona n'ubumitse umutwe. Ariko yari abivuganye impuhwe nyinshi. Ahe makuru se wumvishe? Amakuru yuko abantu bose bavuga ko bagukasa amaguru amano ngo nyuma yuko bagusanganye n'umugore w'abantu ngo urimo kumusambanya. Nihanaguye ku mazuru akamyira kari gatangiye kumanuka no mu maso amarira yuzuyemo ariko ataratangira gutonyanga. Ariko byari nyuma yuko Chantal ambajije icyo kibazo. None se Chantal, ibyo wowe bakubwiye ubundi warabyizeye? Oya, ntabwo nabyizeye. Siyo mpamvu se nkwibarije. Nshaka kubyizera ariko bigona mumana mu mutima. Simbaze nyir'ubwite. Ntabwo ari ukuri. Ibyo bavuga ntabwo ari byo Chantal. Ibyo ariko nawe bivugaga ndimo nimunyamunya. Ndimo nsubiza ibirenge byanjye nyuma kugira ngo adakomeza gutera akajisho ku mano yanjye. Justi, Cynthia ambaza atuje bimeze nk'aho ashaka ko mureba mu maso kugira ngo agire icyo ambwira. Bigenza niyo maze mureba mu maso. Ese ni ibiki wahuye nabyo? Ni ibiki byakubayeho? Ndimunyamunya kugira ngo nshake ibyo musubiza. Mu gihe ntacyo ndasubiza rero mama yahise asohoka mu nzu. Yarateruye igisiniya kiriho ibiryo nyine. Uhagira isaha nziza mwana wa. Ntabwo rwose wavutse mu nzara. Mama yavuze atyo arimo yitegereza Chantal mu maso. Ariko ubwo yari arimo amanura cya gisiniya hagati yacu nyine. Hagati yanjye na Chantal cyari cyuzuye umuceri mwinshi n'amasamaki hejuru nyine. Ariyo yorosheho. Baba yaguze nyine barayazana yaba yavuye mu Kivu arahagera mu rw'iwacu aho ngaho. Ndetse ahagera rwose ubona kifatika akiri fureshi akiri mashya. Murakoze cyane mama. Chantal yavuze atyo mama arongera asubira mu nzu. Agarutse yaragarukanye akabase nyine gatoya ko gukarabya abantu k'icyatsi karimo utubara tw'umweru n'ijyaga yako yuzuyemo amazi. Yarazanye amazi yo kugira ngo twikarabire intoki nyine n'agasabune ku ruhande. Mu rugo ko twahaturanye n'abasilamu cyane ndetse ari nabo mu muryango wacu w'abayisilamu. Ibintu by'umuceri twebwe ubundi turya turishije intoki nyine. Turawukanda ukawukanda bwa kabiri ubundi ukamera nk'akarindazi gatoya cyangwa akabenye. Ubu ariko harimo uwo ukandiye mu isosi cyangwa agace k'isamaki nk'ubwo ari isamaki ubundi ukarutsayo nyine. Ariko Chantal rero avuze ko ngo ari burisha ikiyiko arakaraba mama amuzanira ikiyiko. Wanjye w'umucenda ukanda nka burisha intoki. Gusa icyo ntinya ubundi ni agahwa k'ifi. Kigeze kumpaga amabara ambwira ngo ni ukundi ndakujyana kwa muganga. Ngo hari n'ubwo atamira nabi kakaba kamwica nyine. Icyo nitwareke batetse amafi nyine mu rugo ubwo njyewe n'utwo duha. N'ubundi iyo duhanze ko nta turi mu mucenda ukanda. Akandiramo n'igipande cy'isamaki nkamira nyine. Nuko dutangira kurya. Mama amasaha yagiye. Navuze niyo ndimo kwakira ku kabase mama yari afite kugira ngo adusukire nyine ayo mazi yari afite mu ijyaga n'agasabune. Yongera nsukire na Chantal akaraba intoki ubundi dutangire turye nyine. Iyo amasaha yagiye wese ugira ngo wabimenye ko wowe wiribere mu nzu uryamye nyine. Niyo mpamvu ubona amasaha atagenda. Mama ariko ibyo byose yabikoraga ubona yishimye kubona disi nabonye umushyitsi. Ubona nicaranye na Chantal. Uze nyine si mu masaha sita nyine njye nagiye mu ya mbere nze nihuta kugira ngo nze nkubone disi. Amakuru yawe yari yarangezeho.
Oya Chantal yabivuga gatyo arimo azamura ka gapira ke ngo ni Farese kari kamubereye cyane nta nubwo agira mu gituza hanini arimo areba ku isaha nyine areba kugura ku gasaha yari yambaye keza. Mama yahise yigize hirya ayo mazi twe dukarabye ajya kuyamena atereka iyo jagi hirya itereka muri ako kabase ukomeza yigira mu gikoni kuko ni umuco we mama warira mu gikoni rwose. Nuko turangije gukaraba intoki dusengera ibyo kurya nuko dutangira kurya. Yusti ntibikiri rohoye nabyo byakugendekeye bite? Oya Chantal icyo kibazo ntabwo yari yakibagiwe yarongera akinyibutsa ikibazo yari yambajije mbere yuko mama tuzanira ibyo kurya. Ubyo yambajije nyine ndimo kwikandira umuceri namaze kureba ko mu isamaki naduha turimo. Chantal yewe ntibyoroshye gusa muri make ibyo ugomba kumenya ibintu byambayeho ntabwo ari ibintu byoroshye ibingibi ni amarozi. Like serious byizere cyangwa ubireke Chantal nuko rwose ibyo byangendekeye. Yusti buretse gato Chantal ibyo bimbwiye nyitegereza mu maso ariko nanjye nari ndimo kumwitegereza nyine. None se bakuroze bate Chantal? None se reka nanjye nguhe urugero. Amano yanjye ntiwayabonye isi narakira kandi kubivaya amano yanjye bayatwaye umwaka urarenze harya byunguza bikamagaye njye nk'ako iminsi itatu nkagira ngo wenda byumye ariko umunsi wa kane bikongera neza neza bigashinyika. Chantal ndababara uko ndeba uko ndababara cyane ndababara cyane sinzi n'uburibwe ubu buribwe icyo wabugiranye nabyo hari abajya barwara amenyo bakavuga ngo iryinyo rirababaza reka ibintu birababaza cyane nkabura nawe mfata nkafata ikingiti nkagitapfuna nkajya ngihekenya. Ndababara cyane uburibwe sinzi icyo wabugiranye nacyo. Chantal arongera asa nk'uwihengeka areba ku mano yanjye mbona agiye kumwenyura. Yarebye uburyo yabaye ubunimfu nyine arashekeje arangije ambaza ikibazo. None se Yusti ibi byose ubu uzi impamvu byakubayeho? Arongera ambaza iki kibazo. Njye najunguje umutwe muhakanira mwereka yuko nyine ntazi impamvu mbabwiye ko byambayeho burya ngo iyo umuntu akubajije ikibazo ngo abafite igisubizo nka 99% nanjye namuganiye nzunguza umutwe nyine ntago nzi impamvu byambayeho. Yusti wagiye kure witeka gutese Chantal ese inshuro uheruka mu z'Imana ubwa nyuma ni ryari? Sha simbyibuka pe ni kera ariko nkina aho si ibyo se navugaga ngo iryo ikosa wakoze rero mbere nashoboka ko atari uko ngo kuba ubitekereza ngo ni amarozi birashoboka ko ariyo nzira Imana yashatse ko yongera kubikoramo kugira ngo yongere kwigarurire. Ariko uribuka muri cya gihe ujyanaga na mama wawe gusenga warabaye n'umuririmbyi wegarukira Imana ibisubizo uzahita ubibona. Ayo magambo ya Chantal yaramanutse neza neza aramanuka ajya mu ndiba ariko umutima wanjye kuko wari warashingabanye umutima wanjye wari warabaye nk'ikinya bitewe n'ububabare mpura nabwo n'agaciro ibyo nigeze imbiha. Ibyo yaravuze ndabyihorera twakomeje kurya turarya ibiganiro bindi byarakomeje. Nyuma yaho kabaye twamaze no gukaraba intoki nibwo yansabye kugira ngo ansengere aransengera arangije aritahira. Ikintu nari mvumbuye ni umutima mwiza wa Chantal. Ikindi nari mbonye ni urukundo sindi urukundo yari amfitiye rwari urwa kimeza. Abakobwa twatandukanye mu cyaro ni benshi narateretse pe mbere yuko ngenda ha kuva segonderi ndangiza niga mba umushomeri ni benshi cyane ariko muri hose nawe ndi wari unyitayeho nese mbona ko Chantal ankunda. Mu ijoro ry'uwo munsi data yagarutse avuye muri gahunda ze za buri munsi yarazanye amakuru meza cyane ariko ngewe nari mfite icyobo cy'urugendo ngiye gukora yarambwiye ngo amafaranga yabonetse ku mukeye nari gutangira inzira yari amafaranga make se nari kuganiye ku mupaka yabivuze ampereza amafaranga yaramvirope 425 by'amanyarwanda ndetse papa yari yishimye cyane nyuma y'uko asohotse muri icyo kibaho hima cyanjye akazonene narubatse hanze nkirangiza nyine ko niberagamo. Mama nawe araza papa amaze gusohoka arakomanga arinjira yicaye iruhande rw'igitanda aho nanjye nari nkicaye. Mwana wanjye Justine mama yatangiye ikiganiro gutyo muri rya jwi rye rituje cyane ubundi yarimo kurivugamo mba nzi ikigiye gukurikiraho. Iyo akoresheje iryo jwi mba mbizi ko agiye gukurikiraho agahinda. Yewe kuko menya narababaje mama. Mwana wa ntacyo navuga ntiworohe rwose bitewe n'ububabare ufite. Mwana wa iyo menye ko ibi byose bizakubaho wa munsi wadusezeraga ugana ngo ku mupaka nari kukubuza ku nshuro ya mbere ukibivuga ariko sinabimenye ntundenganye mwana wa sinamenye ibizakubaho sinimba mu ruvu rwose Imana itampaye impano yo kumenya ibizakurikiraho
wa mwana wa reba ubabare ufite reba ukuntu uhangayitse reba disi urimo urababara mwana wa kugeza kuri iyo nshuro regaye ijwi rya mama ryari ryahindutse rwose ryamaze kuba ijwi rivangavanze no kunira n'amarira wumvaga ko yaje yatangiye kurira kurira aribyo bigiye kuganza ubundi wumva mu cyifuzo cyanjye nakabwiye imana ibibazo bikuriho ibintu bikoreye bikaba ari njye bizaho uyu mutwaro nkabona igihe ngutwara njye namaze kurya umuntu njye mbaho iminsi myinshi maze kubona byinshi ntago ndi nkawe mwana wa we nibwo disi ukirimo gutangira ubuzima kibondo ariko disi ntibyashoboka ntibyashoboka ngo bikuveho bingeho ntibyashoboka ngo umare njye wikorera ibintu biri kukuvuna rwose amarira rero amaze gushoka reka mama yari yatangiye kurira reka yari yuzuye mu maso kugira ngo n'umuntu umaze gukaraba mu maso ibyo yavugaga mu gahinda kenshi kavanze no kurira arimo kurira rero nanjye nzamura ibiganza nubika umutwe ibiganza byose mbifatishije mu maso ndimo guhisha mu maso yanjye nanjye ntangira kurira ikiganza kimwe kigatangira kikimyira mwana wa reka ngusabe aho ugiye bamwe ngo biragusaba kwitwararika cyane iyi nshuro rwose umwanya wawe wose ukoreshe neza ayo mahirwe yakoreshe neza uve muri iki gifungo uve muri gereza y'ibyo binyabizima uve muri ubu buroko mwana wa twifatanije nawe mu kababaro turi kumwe mwana wanjye Justine ni wowe mfura yanjye nari ngutezeho byinshi ndacyagutezeho byinshi ndacyagufitiye icyizere njye nizera kuri aka gabo ibi bizashira ndakuzi neza uri umunyembaraga uri n'umunyabwenge kuva mu mashuri kuva kera uri intwari mwana wa rero guhuye n'ibizamini byinshi hari ikizamini cyo ku ishuri se utigeze utsinda warabitsinze nubwo wakosorwaga n'abana b'abantu aribo batanze ibyo bizamini ariko natwe byaduheshaga ishema hano rwose ku musozi ntiwigeze usiba ntiwigeze udusebya twese aho twacaga abarimu baradushimagizaga ngo twabyeho umwana w'umuhanga uyu munsi rero ibi bizamini urimo guhura nabyo ntabwo ari umwana w'umuntu uzagikosora uzakosorwa n'umuremyi wawe kandi ni umunyebambe genda ugereyo hari amagambo make gusa ngiye kugufashamo aguherekeze kandi azagufasha mama yavugaga arimo kurira amagambo agacikagurika akongera agahigima akihanagura mu maso nibwo buryo yavugagamo ntuzirengagize imana muri ibi birimo umwana wawe uzashyira imbere imana kandi ntuzashyira imbere ko ibi birimo aribyo byagukemurira ikibazo ibibazo barimo nibyo genda ariko uwo ushyira imbere imana niryo banga njye nguhaye ibirimo ntabwo aribyo byahumekeye umwuka mu mwana w'umuntu si nibyo bizi igihe umwuka ushobora kuviramo ugakendera ntibiza gutera ubwoba rero uziregera umuremyi wawe ayo magambo ya mama yambwiraga rwose yinjira mu mutima wanjye ukumva urimo ari umuriro ukomere biwuriho uyu mutima wanjye watangiye gutuza disi bitewe n'ayo magambo ya mama n'indese wagereranya na mama ayo ni amagambo yaje yuzura mu mutima wanjye nahise menya agaciro ka mama waba umufite cyangwa utamufite yaba ari na mama wundi bitandukanye n'urubyiruko rw'iyi minsi reka hari n'abasubizanye nabo kumva arimo arashaka kumubwira nabi yaba namufite cyangwa ari mama wundi ntamenye agaciro k'uwo mumama mama rero amaze kumbwira amagambo twarahoberanye ariko twese twari tukiri mu gahinda kenshi twese twareraga mu majwi yo hejuru data imana yumvisha amarira yacu icyo nizera mwana wa tuzongera duseke ntuzongera kurira ukundi mama icyo gihe yari yamuhobeye mu gituza yunamye barimo kwihanagura mu maso disi nyuma yo kurira mpubeye kuko nari kuzinduka ngenda byari ukunsezera nyine yarambwiye ngo urugendo rwanjye kutugiye kururagiza amaboko y'uwiteka ngo dusenge mama yahise amanuka hasi arapfukama nuko nanjye ndamwigana nca bugufi ndapfukama mama arahumiriza afata ibiganza byanjye nanjye mpita mpumiriza mama atangira kunsengera njyewe ndimo kurira mana ni wowe wenyine ntawagufashije nta no kugira iyo nama ni wowe uri mu ijuru n'isi ntuvugirwa mu mana uri nyiringabo urwo n'intambara zikomeye kandi zose urazinisha ni wowe uremye ibihumeka byose rega nubwo bimwe byakwigometseho bikigira bibi hari ibyo wavumye ariko ntibikurusha ubutware n'imbaraga si wowe se uyobora ibiremwa ukayobora gutera kw'imitima yabyo byaba ibyo tuzi n'ibyo tutazi byaba ibyo twabonye n'ibyo tutarabona ese mana iki kiremwa uyu muhungu wanjye si wowe wemeye ko umuntereka mu nda akaba mu nda yanjye amezi 9 si wowe ushyira hejuru abakomeye ukagira nabo ucisha bugufi niwe uzamuruka n'amanura ibyo byose rero ukora ni ibintu bikomeye ukora imirimo ihambaye nta kindi kiremwa cyabishobora hano ku isi ndetse no hejuru icyubahiro ni icyawe imana nk'uko bikorohera gufata igufwa rigakurira mu nda y'umuntu bikarangira umuntu avutse wundi akaba igihangange niwe gusa uzi uburyo ubikora
abahanga n'abanyabwenge byarabayobeye. Reka nkuragize umwana wanjye, ndamukweretse mana, ndamukweretse kuko twabana b'abantu twananiwe kuva muri iki kigeragezo kukigobo turamo tukakikuramo byatunaniye. Igisubizo twe twakibuze mana, ndagusabye ibi bigeragezo n'ibibazo n'ibiri n'amasomo urimo kumuha yumvishe ubimukureho mana, nk'uko umwami wishyize hejuru akajya kurisha ukabimukuramo ukongera ukamugarura Nebukadineza, nk'uko Yobu ari uwamukuye mu bigeragezo yari arimo umwanzi yamusabye. Ibi wabishobora, wabikuraho. So wakuye Yona se mu nda y'igifi amazemo iminsi itatu, ko wabishoboye. Ibi wabishobora mana, nta kabuza, nta handi kizere cyacu tukishyize. Ni wowe gusa twiragije, ni wowe gusa turamya, ni wowe gusa wo gusingizwa Imana, ni wowe gusa duhimbaza, kandi ibyo twifuriza ni ibyiza gusa. Amen. Mama yarangije gusenga gutyo amara kuvuga amina, arongera ahitarira cyane. Umwanya wari ukurikiyeho nanjye ubwo rero warogoza mama, ndamuhoza arongera aratuza. Muri iryo joro narikoresheje nsezera abanyamuryango bose, abacuti banjye, masogokuru n'abandi ab'ingenzi bose. Birangiye nza muri geto yanjye nza kuryama, ariko naryamye nyine maze kurya ibyo kurya bya nijoro. Baramerekeje mu gitondo mu rukerera, imodoka yari kuzamuka ikaza kugeza kuri za Simirwa, kugira ngo nurire imodoka iza kunjyana ku mupaka ngiye mu rugendo rwo kugorora igicucucucu cyanjye. Kuri umunsi wa gatatu w'icyo cyumweru cya kabiri, ngo bya biremwa biri mu nama nyine yo kungirira nabi, ubwo rero iminsi nari isigaranye yabarirwaga ku ntoki kugira ngo rwose bitongera kunga gituma. Saa tatu za mu gitondo zageze namaze gusesekara kuri za Simirwa, navuye muri iyo modoka. Ubu rero nagomba guhagarara aho ndi butegere imodoka zigana ku mupaka. Salamu Musa, umusore nasanze aho ubuntu wakataga amatike. Ndabona iyo ku mupaka, yego ntabwo iracaho, ariko niyo muri iriya kampani kiyacu imaze kugenda. Ariko ubwo n'umupaka wa ruguru mvuga, iyi nanjye niho ngiye. Iyi hariya niho waburamo amamodoka cyane, ntabwo hajyayo abantu benshi. Hariya aho ni nakure. Umusore yari afite utugambo twinshi yumva ashaka kumvugisha, mpita nkomeza rero ngana hirya aho yarantungira urutoki. Umukobwa nari masanze nsanga arimo aramwenyura. Sinzi umusore wari umuhagaze iruhande ngira ngo hari utugambo twiza yari arimo kumwongorera. Ndamureba ashanda avuga nti mwibyo nibyo mwigira ntimurayabona. Masanga n'abandi bagenzi bari bategereje ngo imodoka iri bubiturutse i Kigali, ariko ngo yaraye hirya waho kurya ngo ukore ngo ngira bihageze. Ankatirita icyenda ategereza, nyuma y'iminota nka 35 ikibisi cyari cyageze. Oya, njye nabo bagenzi twari duhagararanye aho ngaho twaruriye, wa musore yari yacyataka wa mukobwa nyine mbona ari kumubwira utugambo twiza. Dutegereje ndi kwirebera nyine urujya n'uruza, nyuma y'uko abagenzi ba urugendo rwabo abari baje muri iyo modoka bamwe bari gusohoka bavamo, ubwo urugendo rwabo rwari rurangiriye aho urugendo rwe rugiye gutangira. Twaragiye rero imodoka yo ntiyihutaga cyane ngo bazifunzemo ngo ibyo bitango niba ari za speed governor. Ngo ni speed governor, hari n'aho twageraga rwose ukabona nta muvuduko cyangwa bakareba n'umuvuduko. Tugeze ku mupaka ku ruhande rwacu amasaha yari yagiye cyane, nari kureba mu modoka bwari bwahumanye, nari kwambuka ne. Mu gitondo cya kare ibyo ari ngombwa ko ndibuze kwambuka, ariko ndebye uburyo nari nambaye. Oya, ni ngombwa ko ntegerezaho gato, nkaza gutega byibuze nk'iya kangahe kugira ngo mbaze mpindura imyenda. Byibuze ngende niyo manganishe, biba ngombwa ari uko ntegereza bafungura amaduka mu mupaka bafungura kare nkarebaho ntaguru twenda nkahindura. Ye, nkaba najya mu rugendo byibuze nsa nk'abantu. Iyo gitekerezo cyanjemo numva ni inyamibwa. Naguze ipantaro muri Jinx ngura ni t-shirt, ariko naguze y'ikigina kugira ngo itaza gukubitwa n'ivumbi. Ikoti ryo nari narisize mu rugo ryari ikoti ryanjye ryakwire ryiza rwose, nari narimanukanye rero nararihasize kera. Naguze udukweto tworoshye kugira ngo mpindure nkuremo ibyo bibodaboda n'inambaye, ariko dufunguye hejuru nyine hejuru y'amano ku buryo naza kwitoneka. Nuko aho nahinduriye imyenda ni ku matuwarete piburike nyine y'abahisi n'abagenzi y'amatuwarete bishyura, ndagenda ntanga igiceri mbanza ndanitegura nyine maze kwitunganya mpinduriramo n'imyenda. Nyuma y'akanya nasohotsemo undi kwa kundi kera disi nagiye kudufureshiri, byibuze byari bipfuye kugaruramo agasuramo gake, biba ngombwa ko nambuka ku mupaka nkajya gushaka uburyo nyine ndi bukomeze ingendo zanjye. Ariko ingendo nagendaga ni ingendo y'abeza kugira ngo ntaza kwitoneka. Ndambuka ngiye ibimodoka byo biparika kugira ngo nzamuke muri za Girigiri nyine imodoka nari nyibonye.
Imodoka nari mbonye yirwa kuguruka 3:20 za mbi gitondo. Ikagenda ikazira muri za rungu akase. Nyuze muri za mukata. Zigeze imodoka yarahagurutse. Harabagenzi ngo yarigiye gufata ruguru. Iragendera bafata. Urugendo rwaratangiye imodoka irakurura. Tugeze imbere kure cyane imodoka irapfa. Batangira guhindura ipine yari itotse. Turategereza. Turongera dutangira urugendo. Twageze muri mukata saa moya z'ijoro. Iyo uri gukomeza ukajya muri za rungu akase. Ngenda reba mbona ahantu simaheruka sinzi ibijya mbere. Reka urugendo rwanjye mbere rucumbikiye aha. Ntabwo nari kwitereza urugendo rwo muri za kiberenge muri icyo gicuku. Ntakindi nakoze nashatse akarogi hafi aho kugira ngo mbe naharara. Kugira ngo urugendo rwanjye ruzakomeze ejo. Mbona aka guest house ndishyura. Ariko mu gihe nirambitse kuri icyo gitanda. Muri ayo masaha moya. Ibitekerezo by'umukobwa ni n'iyi. Byanjemo bizo bifite imbaraga zidasanzwe. Ngenda viramo hano. Ntabwo ntuye kure. Dutuye hano hafi y'imodoka zihagarara neza neza. Ni hararuguru. Ayo ni amagambo Disney yambwiye. Ku munsi wa mbere ndi mu modoka ngenda. Ndibuka ko rero nayo nambwiye ngo aho ngiye bararuka. Ngo nzitwarareke. Ibyo narabyibutse. Numva nkumbuye nini cyane. Iyo ngarutse mu mutwe rero. Ngomba kumushakisha. Byibuza nkamenya niba ari muzima. Natekereje ibyo. Nigoka ku gitanda. Amafaranga ya mu rwego bari bampaye. 1,420 ngahe. Nyine namaze kuyakoramo amatike n'utwo twenda naguze ariko yarasigaye menshi cyane nyesha aho ngaho rero negura matora ndeba umwenda wayo nuko nyarotsayo sigara natugiye mu mufuka mfungura icyo cyumba bari bampaye ndongera ndagifunga hanyuma ndasohoka ninjiye muri karitsiye imfunguzo nari nazibitse mu mufuka wanjye ndazamuka magara neza neza amwe nasezerewe nene bwa mbere ndimo mwitegereza uburyo ari mwiza nahagaze kugira ngo mpagarare nk'uko namusezeye n'ukuntu yagiye kugira ngo nibuke neza akayira yazamukiyemo n'ukuboko yazamukiyemo ntangira gutera intambwe ngana aho yagiye agana byarangiye mpibutse ndazamuka ngakomezamo nahingukiye ku mubutiki muri ayo masaha abantu bari bakirimo gucuruza saa moya icyo nakoze igihe nari iby'iduka ryari ku ruhande mbona nari bakira benshi rifite mpagarara aho ngaho amakuru nashuje umutipe wari urimo gucuruza nyine ni saa wabitese yambwiye gutyo ariko abakiriya babiri bari bahari yabanje kubaha ibyo bashakaga nategereza amakara ku ruhande bose bamaze gusohoka nari ntambwe ndamwegera ahita ambaza ngo ngufashe iki ibana ubufasha nyine ndimo ndakuyoboza mbwira ntacyo hari umuntu muri karitsiye ndimo kugira ngo nkubaze hari umukobwa utari muremure cyane ufite igikara cyiza ufite amatayi oya ntaganutse cyane hejuru nta nubwo ari munini hasi gusa ni munini yambwiye ko atuye hano hafi yitwa Nene. Ese waba umuzi wamucuruje abanje gusa nk'ubitekerezaho mbere yuko ansubiza ni igikara arirabura hanyuma akunda gusuka utuntu tw'utudiredi tugufi tw'abarasta namusubije gutyo ndimo nisekesha nibwira ko nshobora kuba mubonye noneho uzi ukuntu uwo mucuruzi yavuze ibyo urimo asohoka muri kontwari ye kuko mu iduka nta bantu bari barimo atera intambwe agana hasi ku muryango kugira ngo ntungire urutoki anyereke urabona iriya nzu iriho itara gutya iriya nzu irimo kutureba hariya inyuma y'iriya musubiza gutyo nanjye mwereka ko nayibonye nanjye naturungaga urutoki nyine nk'uko yaranyeretse oya ntabwo ari ibanza reba ikiganza cyanjye cyerekeza nugira hariya rero ibumoso bwaho hari agahanda kajya kwaguka uhita ukata iburyo utaratera intambwe nka zingahe urabona akayira gacometsemo kazamuka ibumoso bwawe iburyo bwako kayira rero hari inzu ya mbere urwasange utangire ubare guhera kuri yo inzu ya mbere iya kabiri iya gatatu iya kane kuri iyo ya kane hari uruzitiro rw'imigano yumye bagiye begeranye umukobwa ntihatuye hari akantu k'agapangu kameze nk'ibati ry'ubururu ibati rikomeye singatira hariya se hariya kuri iriya tara agenda kuzamo akabara gatukura iyi hariya murakoze cyane navuze niyo muhereza ukuboko ntangira gutambuka ariko se ubundi ubwo mukobwa ubundi si umunyeshuri yahise ambaza icyo kibazo yambajije gutyo ariko nari intambwe ngenda yee ni umunyeshuri n'uwo rero umucuruzi asubira mu iduka nanjye nkomeza ngana aho yaransobanuriye bigenze uko abimbwiye nari intambwe ngera kuri urwo rugo nyine rw'imigano ishinze yumye yarambwiye mbona ako gaporutayi k'ibara ry'ubururu ndakomanga kuri icyo kibati hahise hasohoka umwana w'umukobwa imyaka ye ni nk'uwakiga nko mu wa kane segonderi arambwira ngo karibu umurebeye kure yasaga rwose na neneye unabubutse ahubwo wagira ngo niwe ariko uwo nguwo yibona ko akiri ikibondo cyane afite amashereka mu maso karibu
urinjira se washakaga nde hari umuntu nabaririzaga umukobwa agara mu muryango wa ngaho nuko atangira kunega amatwi nabaririzaga umuntu bita Nene ese atuye hano sister Nene yi ni mukuru wanjye karibu murakoze arahari se oya ari ku ishuri uhore mu bizamini ariko barinde gusosa ambwiye ibyo nibuka ko ari umunyeshuri iyi nibyo bihe bari barimo gusoza abandi bakora ibya leta nyine none se na telefone afite wenda umuntu yamuhamagara nta nimero ze yarayisize ah bazataha ryarise rero nsobanuriye mvumbura neza ko ari muri umunawe naza uzambwire ko musuhuza cyane yego uzambwire ngo Justin yaraje kukureba ngo gusuhuza cyane kobwa ko mugihe nyiri kuvugana n'uwo mwana numva mbere baramuhamagaye karame yavuze atyo arimo gusubizaho portaye arimo subiramo imbere nyine bari bamuhamagaye njye nahise nkata nsambuka nganuka ngaruka kuri ya roji kuri ya guest house aho nari nafashe icyumba gafunguzo nari ndufite mu mufuka mvuga nari mfite amafaranga makeya ndagira ngo mbanze nshake icyo kurya mu resitora niyo yari agikora maze kurya ngaruka neza neza mu cyumba nari nasabye mbanze kujya kwitera utuzi ubundi kugira ngo nduhuke maze gukaraba ndazana irambika ku gitanda nararyamye muri iryo joro narose inzozi zitari nziza pe nakekaga ko ahubwo wagira ngo ni ibintu ndimo kunyuramo gusa mu gitondo mbyutse ntabwo izo nzozi nazibutse icyo nibutse ni uko gusa bimwe bavuga ngo uyu urose nawe burinde buke nari narose inzozi mbi ibyo byo narabyibwiye ndabimenye ubwo rero igitondo cyari cyageze sinashatse gutakaza umwanya rero hari hasigaye iminsi ibarirwa ku ntoki iminsi ibiri gusa kugira ngo iminsi bari bambwiye ngo ababi banjye bari mu myiherero ibashe kurangira inama yabo inama ngo ikungirira nabi maze kwitegura mfataye amafaranga nari nashyihishe munsi ya matora ngana muri gare njya kwiyunga kuri abagenzi nari nsanze aho ngaho kugira ngo twese dutegereze imodoka ariko mu gihe mpagaze aho numva ari iduka bashyizeho amasipika barimo kwamamaza nyine bashyiramo n'indirimbo ngo batanga telefone ngo ukajya wishyura make make iryo tangazo ryarankuruye ngira ngo njye kwihera ijisho ndebe izo telefone uko zimeze banavugaga ko ngo iyo uyiguze ngo utazishyura gake gake ngo bakabanye ibiciro cyane ngo bakabihananura ngira ngo njye kwirebera njye nankurikira ayo majwi yaraturukaga muri iryo zo bafure ngana kuri iryo duka kugira ngo ndebe izo telefone bacuruza ko nakibonera amakanjye ntabwo nari kwishinga baho bishyira mu mezi angahe ntaragera kuri iryo duka nyitera intambwe nkeya nise mbona imodoka igiye kuduza kudutwara aha imodoka zo muri rungaka sindazizi ntabwo biba byoroshye bisaba kujya mu b'imbere barazirwanira cyane ibyo kugana kuri telefone nahise mbireka abagenzi bavuyemo abandi barwanira ku muryango nanjye ndegera kugira ngo mbone umwanya byibuze singende mpagaze sinari kubasha guhangana bitewe n'amano yanjye nahise mbasaba mbabwira ko ndwaye ko bangirira ibambe nkinjira nkabona umwanya shoferi ansabira umwanya mbaza kwinjira mbere arambwira ngo iyo ntebe ntagire umuntu yicaraho ushatse kwicaraho shoferi yanagusohora ariko burya imodoka zawe se kari mboneka rimwe basigaye barwanira indi myanya umwanya wanjye ndawutsindira kuri iyo nshuro hoho nagize amahirwe sinagiye nk'inshuro ya mbere nagiye nimanitse hafi y'idirishya urugendo rwo muri rungu wa kasi ninjira no muri kiberenge rwarakomeje nagezeyo amahoro amasaha nari mpageze yari n'amasaha meza yari amasaha abanyeshuri bari mu ishuri ndavuga nti wa mugani uwamaze nkaca ku kigo cy'amashuri nigishagaho nahuraga n'abantu bari muri gahunda zabo yewe ntibakinyibuka mbere baransuhuzaga nari namwe ngana ku kigo cy'amashuri yewe nasanze harahindutse hari ibintu byagiye bihinduka nubwo atari byinshi cyane ariko hari ibyahindutse nk'urugero mbere nta korotire yabagaho ariko ubu bashyizeho senyenge ndetse bateyemo n'uduti nubwo tutarazamuka twose menya ari amasipuri barazitiye rwose ndetse bashyizeho na porutayi y'ibati rikomeye ubu bazanye n'umuzamu inyubako z'ishuri nazo barazongereye ngeze aho ku ishuri naramwenyuye nibutse ibihe byanjye bya kera nyagera nasobanuriye umuzamu mubwira ko ntakoze aranyemerera niyo ntambwe nihuta kugira ngo nyimure n'abarimu menye ibigemere bidisi menye amakuru yaho nyuze iruhande rw'amashuri amatwi yanjye cyumvishe numvishe abanyeshuri batangiye kuvuza induru cyane basa nk'ababoroga ndetse n'uvi n'ubu bitangiye kwikubita hasi abanyeshuri bavugira hejuru natangajwe n'uko mbona abanyeshuri barimo kubyigana barwanira mu muryango ngo basohoke ndetse bamwe bakuze bari batangiye kwirukanka aba mbere bari bamaze kugera kuri porutaye mbona barimo guhutaza umuzamu biruka cyane nabonye umunyeshuri bitaga ngo ntiyasha izina rye nararyibutse nararivuze ndarihamagara bivuze ngo aba bose
buri mu wa gatatu secondaire nanone wasize mu kwa kabiri yabigishaga icyongereza ndabasi mbonye biruka sinarinze imico isigaye aho ngaho ndabareka nkomeza ngana ku cyumba cy'abarimu ofisi y'abarimu nyine mwe mugiye musubire mu ishuri mu muryango ubona kwitanye na mwarimu kazi mwe twahagereye rimwe yakankamiraga abo bana bavaga buri bavuye mu ishuri biruka uwo mwarimu mbonye ahita yikanga aragarara mbona aranunira amaso awe icyo yakoze se mwe pambona nawe kuyemo arirutse nkanjye nahise nikanga umwarimu avugije induru gutyo abarimu bari muri sale y'abarimu nabo bahise babyumva basohoka baje kureba ikibaye basohotse nk'abikanze basanzemo agazaho yewe nkubwije ukuri nta n'umwe namenyemo bose ni bashyashya nibiki umwarimu umwe w'umugabo wari ufite imisatsi myinshi imeze nk'ikirugu niwe wavuze atyo ishati yabonaga ko yayiteye ipasi yatebeje n'ipantaro yantumenera ubufu ariko hasi hariho nshongo nyine irembuye trapeze afite n'agakoni mu ntoki umunyafu yaganaga aho abanyeshuri bavuye mu mashuri biruka aho n'undi mwarimu mushya nawe mbona arimo aramubaza abanyeshuri bose bari bamaze gusohoka ku rutire bararungurukaga barunguruka ubona bameze nk'abantu bahabye bareba mu kigoma imbere nabonaga bose n'igikore ari njye bari kureba barebaho narindi abo barimo bashya rero wabonaga nabo bafite amatsiko bashaka kumenya ibijya mbere abandi banyeshuri nabo bahise basohoka hanze bo mu yandi mashuri bajya bagira ngo barebe ibijya mbere ariko aba nabo muri ya myaka nko mu wa mbere no mu wa kane babe nk'ibi baba baje ari bashya nyine ku kigo batazi ibyaho ese ni ibiki ni ibiki bibaye we umuntu wese wageragaho nka muri abo bashya bose nicyo kibazo yabazaga yabazaga aricyo nyine mugira bari muri bo bari muri ibyo nyine naranganyaga kugira ngo nuguruke muri sale y'abarimu ndebe ko nabonamo umwarimu w'umutembe cyangwa mbone undi mwarimu wundi tuziranye yewe nta muntu wari wasigaye muri iyo sale sinigeze mubona nari ntambwe niganara aho ibiro bya diregiteri biherereye abanyeshuri ba mbere ngo bari batashye reka reka ngo ntawe ugarukaho bari bagize ubwoba nubwo umwarimu ufite umusatsi yari arimo kubagarura reka reka bari bameze nk'abahabye nyine bakomeza kwiruka abo mu wa mbere n'abo wa kane babonaga batazi ibijya mbere ngeze ku biro bya diregiteri mbona havuniyemo urufunguzo abashyizeho rito byari bifunze ndetse nibwira ko adahari ubwo nyine sinari mpamusanze nyuma y'uko mbuze mwarimu mutembera na diregiteri nawe wa mwarimu w'umukobwa twagiye rimwe nawe yari yirutse nabonye nta kindi abo bashya ntacyo nari kubabaza nafashe umwanzuro wo kwigendera uko nababwiraga mwarimu mutembe abo bashya ntawe wumvaga ibyo ndi kumubwira menya batamuzi mbuze kugenda nihuta ngana kwa mwarimu mutembe ahatuye ndahazi nigeze kuharara nahari uyu munsi wa mbere buri buke umunsi yagiye kunshakira inzu kwa kagasaza ashize igihe sinibukaga neza ariko nakomeje gutera intambwe nkomeza kujyayo mashakisha ya nzira twazamutsemo mbere y'uko nshakira inzu iyo nzira narayibonye naragiye ngera kwa mwarimu mutembe ndakomanga nyuma y'akanya numvise ijwi ry'umudamu ariryo rinyikirije ndategereza numva umugore uri kumbwira ngo ikaze hasohotse umugore munini umugore ntazi umugore w'inzobe munini akenyeye igitenge yambaye n'ikintu kimeze nk'igisengeri afite amaribori menshi ku maboko ikaze yavuze atyo arimo kunyitegereza mu maso ngira ngo amubwire iby'ingenzi njye nabonaga ari ubwa mbere mubonye ndabarogoye ariko amaso yanjye yitegerezaga ku mubiri we hari umuntu nari ndimo kubaririza niba nibeshya inzu niba barimutse ni umuntu w'umugabo uri mu kigero cyo hagati yitwa mutembe ameze ate se arananutse wirabura ariko muremure iyo umuntu yitegereje ubona afite utuntu tw'imvi duke mu mutwe ni umwarimu se yego umugore yambwiye atyo ari kuvugira ku mutsi w'iryinyo yimunyamunya gake gake akareba hasi akongera agasa nk'ureba yikaramye wose si papa babirira yigisha agasaha haruguru ku ishuri yego ni uwo nguwo papa gatoya none se muherukana ryari ikibazo uyu yarambajije n'uburyo yabinsubizagamo n'uburyo ari kubivuga byari bitangiye kuntera akabazo nanjye ariko ntacyo nari kurenza byari ngombwa ko musubiza yego ubwo se si umwaka ushize ra hashize nk'umwaka duherukanye niyo mpamvu umugore yavuze atyo arimo ashaka kwimyoza arimo ahindukiza ijosi arongeye yongera arebamo imbere mu nzu ngiye kumva numva arahamagaye mama gakuru ngwino hano reka nguhamagarire umugore we avuga atyo ategereje uwo mugore nyine yarahamagaye hasohotse ba bana babiri b'impanga gakuru na gatoya abo bana b'impanga umunsi wa mbere marana nini yababonye mwarakuze amakuru nimuze musuhuze bivuga mbwenyura ndamura ibiganza kugira ngo abo bana baze banyisuhurize baze bamubere bwamubere rimwe amakuru mwiga mu wa kangahe mu wa mbere arabeshya
kwiga mu binyoni mu wakatatu arabeshye niwiga mu binyoni bata mu wa mbere ah nibyo mwese mwiga mu wa mbere uyimubuza uyimubuza iyi ni mu Rwanda murabana b'Imana eh muri beza navuze gutyo nsa nka munamanutse nicije bugufi ndimo kubasekera oh ndakwibutse mwari urakaza neza ibyo bivuze ndi mu mpindukira nkubitana n'umugore wa mwari mu mutembe eh amakuru amakuru mama babiri navuze nti ndimo guseka ukabwa nabwe bw'impanga mbufashe mu ntoki mu biganza nari magararanye nabwo mugende gende unza n'intebe hano gende gakuru avuga cyo yatumye umwe muri zo mpanga ngagiye ndi kuzana ngagatabureti wa mwana agiye akurikirwa na mugenzi we birukankana nimurwanire yo nimukubagane wa mugore urumpaye kare baho ngo mu muryango yabwira gutwa twana eh barakoze disi ariko bigaragara ko bakogana ah iyo bagiye ku ishuri nibwo hano hatuse nabundi iyo biri hano nakavuye gusa umugore wa mutemba kiri kuvuga cyo babana bari bagarukanye dutabureti burese afasha gatabureti ke muntu ki twarutwa plastiki ah muzanye ibyiri ngaho ngaho muzishyiraho ngaho umugore wa mutemba afata imwe nange mfata indi ajya imbere akata ku ruhande rw'inzu yaganaga munsi y'igitanu hari igicucucucu dutera ngaho dutebe turicara za mpanga ziraza turanyegera twa twana na twiyegereza amakuru y'iminsi se ha ni nk'uko ubibona nta byiza twahuriye nabyo rwose muri aka gace umugore mutemba ariko yavuze atyo ubona ari umuntu ufite agahinda kenshi none se ni ibiki ko muri naho abantu bahinduye imicura ko nyuze ku ishuri se ngiye kureba umugabo wawe hari ibintu by'ingenzi ndashaka kuganira nawe cyane abanyeshuri banzi bose n'umwarimu munsi bahise biruka buriruka cyane amaguru bayo bangira ingata yewe nawe byinshi byarahindutse navuze ntyo mbwira umwarimu umugore w'umwarimu mutembe nyine narimo nimwenyuza gake gake ariko naricyaye ibintu byo kwisekesha ariko maze kubona umugore w'umwarimu mutembe atangiye kurira nabaye nk'umuntu ukubiswe n'inkuba nanjye umuntu umwe ndamuganiriza atangiye kurira nanjye bita binyobera mpamuka kuru none se ni iki n'iki kibaye se ko mfite urujijo hari ikintu kitagenda neza se atangira gusa nk'uwikaruma kugira ngo ataza kuririra ijwi ryo hejuru agahumiriza agakurura umwuka akongera agasa nk'uwikaruma babona impanga bahita bamvaho bahita basimbukira nyina babona bose bagiye kumuhoreza icyarimwe mama wirira rero ku gatebe bari bampaye nigera umugore w'umutembe nicara iruhande none se ni iki kijya mbere mbwira ntumbwire nti ariko mukubita ku rutugu rw'iburyo kugira ngo arekereho kurira mwari umugabo wanjye arigendeye umugabo wanjye yitabye imana shuti neza amatwi ku ruhande rwanjye ayo makuru yari amakuru mabi cyane kuri njye ari inkuru y'incamugongo yari amakuru yaranteye ubwoba cyane nyuma y'uko umutima wanjye uteye cyane narimbuye nk'umuntu ugiye muri koma kuri njye yari amakuru mabi mu bwoko bwose ubwo njye nje kumureba kugira ngo muganirize hanyuma wenda musaba namperekeze ngongo iki ntangira kurya umunwa wo hasi nkongera nkawugarura mubaza n'umiwe ntangira kwibuka mwarimu mutembe niba ku buzima bwacu bwose kuva tumenyanye niba kuko nambere umwana mwiza ku ishuri ari wowe wari warambere nk'umujyanama ari nawe mperekezaga mu kibazo kinkomereye akamba hafi akanamanama n'ibitekerezo n'uko nabyitwaramo rero nabuze icyo gukora kuko njye nari mbuze inshuti izi byanjye neza neza urakina bimwe byo nari nabwiye ba papa n'aba mugabo urutameze nk'umuntu mwarimu mutembe niwe wari uzi ibyanjye ijana ku ijana numvaga rero hari ikintu kinkubise rwose kikanjegeza nari mpungabanye igice ari igihombo kitoroshye numvaga wenda ibyo ngibyo ari nk'inzozi biri burangire mwarimu mutemba agiye gusohoka mu nzu akaza akampobera akambwira ko tutaherukanaga wenda nkamubwira ibyanjye byose ariko wapi ubwo se urumva aho ntarengize igihombo atarihe ntarengize igihombo da numvaga ngiye kumusuhuza rwose ngo mutembe yitabye imana yewe umuntu se ni iki koko nabaje gutyo n'umiwe meze nk'umuntu utangaye bitewe n'uko nari nzi ko ubuzima bwa mutemba ari ubuzima buzira umuze rwose ariko kandi natekerezaga uburyo disi yari umwana mwiza oya ishusho ya mwarimu mutembe n'isura ye byagarukaga mu bitekerezo byanjye cyane ibyo nibyo binyoroheye ko mbyakira ngo mbyizere ariko kuri se wakurwanya ukuri kurakomeza kukaba ukuri njye namaze nk'iminota itatu nabuze icyo mvuga nicyo narenzaho umugore we yari yatangiye kurira noneho yarimo kurira nta kindi ubwo nawe yari arimo kwibuka mwarimu n'ibihe byiza bagiranye nanjye naracecetse mbere y'uko amarira atangira gutonyanga amarira atangiye kwanduza mu maso yanjye mpita amaguru yanjye amavi yanjye arahagana hejuru kubona nkandagiye ku mutambiko w'ako gatabureti
mita nubu kumutwe mu maguru yanje amavi yanje arahagana hejuru uko ibirenge byari bikandagiye kumutambi kwa gatabureti ibiganza byanje mbere shyira mu maso ntangira kurira nibuka ibyanje byose ariko ngiye ndira ntasohorijwe washye umugore we nawe wari watangiye kurira byo bingombwa kaceceka araceceka kugira ngo atangire kumpoza nyine icyo yakoze yabonye ko twese tutarira araceceka kugira ngo nange nze guceceka mutembe we ubuse kugiye vuba koko nari nyugukeneye rwose nari nyugukeneye urantengushye twari kujyana ukamerekeza narinje uri kumfasha hari byinshi uri kumfasha ceceka ariko mana yanjye ngiye Justine ndi umunyamwako ngiye Justine koko Generaga mu gahinda kenshi ayo magambo nkikanga yaje nkayavuga numbaze n'impamvu ndimo kuyavuga cyane byubuze iyo nyigumanira mu mutima nateraga gahinda umugore w'abandi nyine ndimo kumutetaho nariraga imbere y'umugore w'abandi ariko narize imbere y'uko nyuma y'uko bampaye amakuru y'uko mutemba tutakibarizwa ku isi y'abazima wirira mwari wirira natwe dutuma turira ceceka twitwararize cyane twarababaye uriya mugabo yari intama y'Imana ubutisi tumaze kumwibagirwa ariko se umuntu ni nk'ururabo uyu munsi abahari ejo akagenda twararize turahogora umugore we none yararize yatangira kurira mu gahinda kenshi birangira na za mpanga gakuru na gatoyi natwo butangiye kurira magako rekeraho kurira Imana nishaka kurira ngwino tujye mu nzu umusore wirira wa mugore wundi wari uraho yatangiye kuduhoza ngira ngo ni mwene wabo cyangwa wenda basigaye babana muri uko kanya twitwariraga cyane ariko njye nariraga n'agatima gakubita ku byanjye nkongera nkaba ari byo ndirira nkakubita no kuri mutembe nkongera nkitekereza ibyanjye byose tekereza urugendo rwanjye muri aho muri icyo gihugu njye nyuma naracecetse wa mugore yegama ku nzu atangira kuri mutima umugore wa mutembe amubwira amagambo y'ubwenge nyine nyuma y'uko atuje turangije kwihanagura none se byagenze bite nyuma y'uko umugore amutemba acecetse namubajije icyo kibazo gisi nabona mbihera ubuse ndabihera he mwari avuga atyo arandeba arangije aratuza yanagura utumye twe twatangiye kurunguruka mu nyenge y'amazuru ye ashaka kwirushakamo akabaraga kugira ngo yihangane ambwire atarira ariko nkabona byanze amagambo amwe yavugaga arimo yatama amarira erega kibuze yongera amahirwe nkamujyana ku bitaro nkamurwaza nkamusezera nkamenya ko rwose yatwawe n'indwara umugabo wanjye ntiyarwaye mwari ariko yapfuye urupfu rubi cyane umugore arongera atangira kurira wirira mama gaku wirira dore bagatoyi nabo bagiye kurira ngaho ngwino jya n'abana mu nzu jya mu nzu ngiye ndaje mubwira uko byagenze ndaje musobanurire wa mugore urukiri igitenge gisa nk'icyavuye rwose n'umwenda w'imbere ukawubona irimo guhibikana ahagurutse mama gatoyi n'agakuru kugira ngo amujyane mu nzu abareho ajya kumuhuriza hanyuma ngansobanurire igihe icyo nabonaga byari ibintu biteye agahinda cyane nongera gutekereza kuri mwana w'umutembe nongera kukubika ibihe twagiranye wa mugore aramusindagiza amugeza mu nzu utwo twana tw'impanga kagakuru na kagatoyi natwo twari twabometse tubari inyuma ikintu nagumyeho ariko nari mfite ibibazo byinshi muri ako kanya numvaga nk'aho isi yose irimo umutuzo numvaga isi yose yacecetse nta n'inyuma n'itamba nta wundi muntu numvaga koma icyo numvaga ni uburyo umutima wanjye wateraga numvaga ari wowe urimo gusakuza gusa numvaga ncitse intege ariko mfite n'amatsiko yo kumenya igikurikira uwo mugore yarambwiye ngo niwe ugiye kunsobanurira ibyangombwa ari mu mutembe ngo urupfu rwe rwari rubi cyane urupfu n'umugore we yarananiwe gusobanura wa mugore agarukana igikombe kirimo amazi arimo kuyanywa yicara kugera ku gatabureti ukuntu byagenze rero yewe no kubivuga ukuntu byagenze ntakiri kuri ino si twe tumaze no kumwibagirwa disi ubuze se amezi nk'umunani ashize rureba urupfu rwari rubi yapfuye urupfu rubi yewe n'inyamaswa zipfa neza yapfuye nabi cyane byagenze bite se urw'inaha yewe wagira ngo si abantu babinaha sinzi ukuntu hateye mutembe igendere shutuneza amatwi uwo mugore yaragiye kumbwira ibya mutembe ese bigiye kurya urugendo bite ese ndijyana kwa wa mupfumu se ndaza kwibuka ndigezeyo se ndagireho se bitarankurikirana ese ibi bintu ababi banjye ibinyabuzima ngo kumva byose byateranye bishaka kundangiza ubu se ndaza kubikura amahoro shutuneza amatwi igice kizakurikira rero ntikizagucike ni mu
umugore w'ishyamba inkuru nziza cyane. Niba ari inkuru umaze gukurikirana hano kuri no chaine, hari izindi inkuru nziza cyane, ushobora kukanda hasi kuri link y'ubururu ukinjira mu nkuru ugahitamo ushaka ukareba igice cya mbere ukageraho. Inkuru zose ziraryoshye kandi ibyo tugutegura ni byiza, gusa turakunda cyane. Niba hari inkuru utarumva muze twakuzikira, ushobora kwitangira rwose ndazikwijeje ukayumva. Harimo ubwenge bwinshi bwishemo timu inkuru z'urukundo mix irategura kandi iragukunda cyane. Kuvura no nziko tuzongera dukura turushaho kugushimisha. Uri kumwe na Krema wakubwiraga inkuru nyine, wakugezaga inkuru, inkuru y'umugore w'ishyamba, inkuru ikomeje ibintu byinshi byinshi. We love you so much. Peace and love.